Njye bagegwe gihanagezwaga ubwo Yezu yinjiraga mu murenge, yamanukiye ibibazo byanjye njye kimwe byinshi mu mutima wanjye. Haleluya, igitangaza, gitangaza umunyabyaha. Usigaye warabaye murokore none komera komera. Yimba ndi guhimbaza, ahubwo nari ngwikanze, ntabwo nari nzi ko ari muri muna wanjye. Bimeze bite se garafure? Ni sawa, ni sawa, urebye ndari. Nubwo ari garafurere wantu kuriye ubusa pe. Bute si kandi? None se mwana n'ubu ngubu uracanimesera mwa? Nacemesera. Kamve no kwicara n'ubu udashaka ko nicara. Ariko reka nicare. None se abagore mwana, none se ngo nuko ufite abana batatu nibyo byatuma umbwira gutya? Abagabo ntugenda kuyoboye. Nubwo uri mukuru wanje ko ntabwo nagufata ngo ngaho uri mukuru. Aba Uri mukuru umwana si none kuri njye. Imyaka mfite urazifite. Ah, wowe uri umwana kuri njye. Kuko impamvu mfite abana batatu. Weho nta n'umwe. Nese ko ubu ndusha abana, ikindi cyo undusha ni igiki? Njyewe ndi N'umugore. Njyewe urasanga ndi kwimesera. Mugingo. Barasa mugore wundi bibaga byagucanze iwawe. Nimbaraga ndagera muri uku Rwanda. Ntuzi kugwana bivuze ko utazana umugore. Reka umugore nawe akosheje wamushitura. Ariko se wa mugani. Oya, reba. Ase mwa ubonaga. Njye sinakwambara, sinakwimesera. Nuburaga nagiye ivuruguta mu byondo, natakamesera. Nyine. Ko twashoje tubaye iki? Nyine reka nziwe no kubaza akantu gatoya. Nawe umbabarire ukambwira nka muri muna wanje. Abagore bararyoha. Ugize ngo iki? Cyane ikintu kiryoha nk'umugore. Barira sinanje numve ko ntashobora muzana. Umugore? Umuzanye rimwe. Wanabigaragaje ukamuzana aho rimwe. Ntabwo wakwifuza agasubira iwabo. Ngibiyo simba ngingeri itatu ndare Noneho muzana. urugero rwa mbere. Rwa mbere ikintu ubundi umugore aryoha ari kumwe n'umwana. Yego. Iyo uri icya kabiri jya ufasha umwana ukumukinisha. Ugakinisha n'umugore. Umwana muri kumwe. Kandi ubwo yanamesera. Kanagutekera. None se ahubwo hari shere wanje nari mfite. Ase mwa ko mbonaga umugore yanjanga mwa ko arigiye byanyobera mwa. None njye ko ndi muto kuri weho kubitanjangaga. Se abantu bose bahuza amahirwe mwa. Amahirwe data si umwe. Ibyo yambaye nawe uzabigura. Ariko reba no guhamara arimo guhera hepfo. Mu kinyandaro iri hepfo. Nubwo yagumbaye kubera mfite umugore ko aho uri imbwa nta kintu yaguha. Ariko menya ko abantu basangira ibere ntibasangira umugisha. Wagize umugisha nubwo uri muri muna wanje. Ese uzi ngo papa uko agukundaga niko ankundaga. Impamvu kwanga ni uko yabona waramupfubiye. Uriya sinamupfubiye bike. Uramupfubiye kuko uri umwana nawe uragitekereje kuzana umugore n'ubu ngubu ahubwo ngo uri kwimesera. Ako bishobora arige abana bakuroza. Kuba utabizi none se ubundi uri gutereta abakobwa wumva ngo umeze ute? Iyo uri gutereta wumva ngo umeze ute nta tuntu tukunyuragamo? None se ko njyewe nari naripangiye gusezerana. Gira ute? Njye narategereje ndi ku isezerano ry'Imana, Imana yohereje umukozi w'Imana arambwira ngo yamamare, ugomba kuzakora ubukwe ugasezerana, ubukwe bwabo tukabutaha ku manywa izuba rirasa. None se ndiwo naca mu byapanya nawe nguko waciye mu zapanya. Ndi umuntu usenga, umuntu w'Imana. Ugize ngo iki? Aho niho mwapfiriye, niho mwashiriye. What? None kuba ndi umunyamasengesho Imana ikaba yarambaye isezerano niho napfiriye. Gutegereje gusezerana, none se iyo Mana izaza gukorera ubukwe? Kandi yarabumbwiye ko izabungorera. Umugore w'umuzanye mucikiye. Ntabwo ubundi dore ikintu cya mbere kinabaho cyiza. Gusezerana ufite umwana urakwambariye. Icyo cya mbere nta n'igisa nacyo. None yaba ugiye gusezerana n'umukobwa muje gutira abana. Ubwo si n'ubwenge nangwa n'ubugogi. Ariko se wa mugani. Reba uretse ibya gatatu. Buno ndezeranye abana banje banyambarira. Umukobwa n'umuhungu bakanyambara bakaja hariya, apana kuja gutira. Gaterana gakaranuka. Ariko nanje ndi kubitekerezaho nkumva aribyo. Hari umusheri wanje wumvite witwa Ngabire arangundaga bikomeye, ahoraga aranyinginga ngo tuje kubana ngamwangira. Warabikwibwiriraga se? Warabikwibwiriraga? Arabinyibwiriraga. Ni indaya mu. Oya ntabwo ari indaya. Arabikwibwiriraga. Arabinyibwirira. Nutwamuzana. Birangiye ngiyeyo. Njya kumubwira nanjye ndikumva hosha ibi wamuganira ukubona bino ntazabihora muri murimo na wanje kwa mushoboye ntibazananira. Nabura bitanu byo naguha. Si wamugana. N'abantu bose rata niho namenye. Inshuti zawe. Sikariho namenyera inshuti Bose n'umwanzi. bagusura bakakumenera. Reba noneho njyewe utazanye amafaranga azana isafuriya, utazanye isafuriya akazana agapapuro. Reka n'uwazana n'ikiriko, nubwo yaba yabuze n'ikindi akazana Aba n'ikiriko, yanambaye. yaba anagukunze. Bangirasha rero, noneho bino kambisubize mu nzu, njobore ngende nje kureba umugore w'umusheri wanje, ndebe ukuntu Akanya se. twatekenika iyi nonaha. Ubwo njyewe iyo ndekereje ibintu bitaga mbikora, ubwo birangiye mbishize mu mutima, byishizemo. Oya. Nibyo niberagamo. Ah, kuzana umugore ntabwo ari ibintu byo guhubuka. Manza ubitekerezeho, ubishyire ndetse n'umuzana abona aragiye. Kanje kumuganiza, mubaza nawe niba iwabo nta kintu kiriyo nyine. Nese ukora ugiye kumuzana, ugiye kuza, ushobora no kumuzana afite ibintu bya mirenge, ariko ntagira n'ikindi wagwa, ibyo byose ukazanabigenderera. Najya buriya njyewe ntiwabinguramo, buriya byarangiye. Sawa. Kuri muremu nanje siko byaye gatatu wabaye iki? Ndabizi, uri kugira ngo Ntabwo mva ufite umugore. Ah, Oya. ndabizi. Ndari kugira ngo uve aho ngaho, ko nta bijyo birimo, sinwona ndi kubiguhisha ko nawe ubizi. Ndabizi. Ntabwo nta kibazo Ahubwo noneho. Ahubwo turi kumwe. Nta kibazo. Nanje ubwo bingiyemo nibyo mbise mbamo, nibyo bimbayemo. N'ibikujemo. Nawe uzi urebe gutwara bwo karuhago. Afite ya byinshi mu kiga, nanjye ndazana umugore n'agatorozi yuko wa mugani yaje aramesera. Siko bino ari igitekerezo cyo muri muna wanje mbwiye, kafite abana batatu kabatangiraga mituweli, ibintu byose bikagenda neza. Njyewe yamamare ni njyewe wananiga umugore. Ha, ndamuzanye. Ugize ngo iki? Mu biganza byewe harimo ibyiza gusa, inezeza umutima. Ariko ndamutera amasitori nzi karankura, ubundi yambwiraga ati ndagukundaga, urukundo rurahari. What? Umufungo wanje siko guri tayari, karuvati yanje iri tayari, rinete zanje ziri tayari, sapo yanje naguriye mu Buholandi iri tayari. Hey! Tayari. Ubwo rero nzi neza ko umukunzi arangunda, ndamugera imbere ngore guca muraho, suhuza mabukwe. Ati ni mabukwe wa nyamamare, ibintu bihita bica mu murongo. Okay. Sinzi ukubikora, ijuru baduteguriye. Ugize ngo iki? Imisiza n'ukuri izaba birangiye. Ariko nibyo da, imyaka 85 siko ko ndagiterwa hundi, nibyo rwose bihagije. Ubu rwose mvuye ntabwo naba nkenyutse. Ego, ariko si cya cyana cyanjye ngo niyamamare, nicyo kigiye kuzamfubira mpangira shaweda n'ikigabo. Erega iyo uri kubwira gutya ukabona abana bari kunnya mu mbuga, burya ubona ari umugabo, baba bari kuguhamagara ngo data. Ah, muzehe. Komera sha. Ah, komera, komera. Usanze nandi kukugamba. Urungambye. Mu kanya ryo ndi kukugamba. Eh. Ndi kuvuga rwa rugoryi ngo ni rwa yamamare. Eh, bo ntabwo akiri ikigoryi. Rukuru rwawe. Yamamare. Eh, manza araza kuba umugabo, manza araza kuba umugabo. Kagira inkuru sha. Eh, iri joro hari igihe reka bishobora kugira. Niko mutu. Bishobora gucamo. Nzanira agatebe aho ngaho, iki gihugu cyicare. Reka kera ni ikigabo, igihugu cyanjye ni ikigabo. Cyane. Uzibwire neza. Yego, oh, icara hano sha, icara rega, ni wowe mugabo ngira, ni wowe mugabo ngira. Nicare. Kagira inkuru rero. Yamamare ngezeyo, nabyutse amatura. Je. Amanyoni nari nagezeyo. None mbwo maze kugerayo, ndagenda ndagisubiza, nsanga kinari kwimesera. Yego, bisanzwe, sinarega niki nakubwiye ngo ni ikibwa ukambakaye. Noneho najya ngipfundikamo ibintu Yego rero. Byo gusoza, ngumva ngo none ngo umukobwa ngo nderetaga ngo no mu bakire, ngo nshaka kuzasezerana. Ndakibwira ati ariko ibyo bintu urimo ni ibi. Ko uzagira gute? Ngo kizasezerana. Reka nkubwire. Kikongera ngo mbese ubu nuko mbona ngo uri kurwana n'umugore wawe, ngo nje ngo none ngo urazana umugore, ngo none ngo nje ndaza ngo nje kumuzana, ngo nje ndabana nawe. None amenyaga aho mwiyungiye se? None sinuzi ko ingo zisanzwe zigira impaka, kumva? Ariko noneho burya abantu benshi bazi ko kuryama mu buriri ngo ni ukurongora gusa. Reka da. Reka reka. Ni icyumba cy'uruganiriro. Naje amaze kubimenyaho. Si icyumba cy'inama wacu. Ni ukuri. Ni icyumba Ani- cy'inama. Ni cyane. Gusa iyo bigeze aho mumaze kuryama, niho mutangira mugacocorana, mugacoca ibyo mwahozemo ku manywa, Sus. bikarangira mubikemura. Kandi ntabwo urugo rwawe rwose ntabona duteranye tuje kubakirana. Komeza unyibwire rero. None bwo mutera amasomo, mutera amasomo, mutera amasomo, umuhungu ariko akayakira, ariko mutera amasomo, mutera amasomo, ubugeze bwa nyuma arambwira ati: "Ndabyemeye," ati: "Nanjye iri joro ngiye kurara muzanye." Iri joro turimo, igihugu munsi turimo? Ubu. Aho ni umusazi. Oya, abantu mubwiye byiza by'umugore bwati uzi ikindi, waje uragenda ukaza usanga umugore yagutekeye, ukaza ukicara ukarya, akanakumesera, ahita abyina, kirabyina, mbona kirahagurutse, kirabyina, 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 kirangije. Nawe ntukagerageze. Ni ukuri. Komeze, nta kibazo. Kirangije kiravuga ati: "Nanjye twari twarapanze kuzasezerana." Yibwira mutera amasomo ndare muzanye. None rero aho nenda kukubwira, ubu urategura ibyo kwarika umukazana, byanga byakunda araje. Si iki gikorwa kiranyemerera. Muraho, muraho jari, murakomeye? Uyu munsi kera uraho se? Tumeze neza, nta kibazo. Turaho, turakoma. Mukomere cyane. Gira agatebe icara. Kanicare kabisa, kubera ko uyu munsi nguzaniye amakuru y'igitangaza. Reka da. Ni ukuri. Reka Kiranyemerera. mbe nyumve. Ariko chérie, ngiye kukubwira noneho akantu kuri ka kabazo uhora kurambaza. Reka da. Ntaribimbwira. Ngo noneho urabizi ko ndi chéri wawe. Ndabizi neza. Kandi mu buzima bwose hari ibintu wahoze unsaba simbyubahirize. Nanjye ndagiye mbitekerezaho, ndavuga ati uyu munsi ngomba kubyubahiriza, nanjye ngaba umugabo. Arega ibyo nibyo. Uri guhita wumva ibyo nshaka kwerekezaho? Nabyumvise. Sasa rero murumuna wanjye afite abana batatu, kandi yabonaga gutanga mituweli, akabona n'ibyo kurya. None navuze ngo nga mukuru we njye ndahora ndimesera mfite umuchéri wanjye. Ubwo rero njyewe natekereje ko nshobora guhita ngujyana, tukagenda tukaba mu rugo. Mbese twe twabibura? Ariko reba imyaka yose tuba dukundanye. Ba runaka na ba runaka na ba Mutoni bose. Reba amaze kubyara kabiri, nawe twe turago turacyakundana. Gusa ibyo byo turimo Nanjye ni nabonye uru rugendo twazarusoza dushaje, ngiyi ngo ibitinze birabura. Reka chérie, ibitinze birabura. Ngawe nyine kora umuti. Mbo noneho sasa rero njye nari ndekereje no kukujana saa hizi, tukahita tuja no mu rugo. Reka da. Aka kanya se? Eh. Siko waba ubigize vuba nabwo ra. Umva, kandi njya kukugira umuntu tugomba kugenda, byari ibyo gusezerana byavuyeho. Nabona natekereje neza, mbona ibintu by'ubukwe bishobora kuzandeza ibibazo, ugasanga mbuze amafaranga yo gukora mariage. Ndavuga ati wagucisha iz'ubusamo, za zindi z'abana b'imbeba nyine za bugufi. Reka da. Eh. Ariko nyine n'ayo mafaranga umuntu aba agiye gutakaza mu bukwe wayifashishamo Aha wamenye. ugakora ibyo mu Chérie, rugo. wanamenye n'ubwenge, wamenye ubwenge. Rero wenda tudatinze, ababyeyi bawe se uririgura bibabwira ra? Oya, ntabwo ndababwira. Izo gusamo ntabwo babibabwiraga. Bibabwiye buriya nanjye buriya guca mu rusengero bagiye kuzabanza bambagarike, kuko ndaba ndubahirije amategeko y'isezerano ry'Imana yambwiye. Nawe rero ababyeyi bareke, bazabimenya bari kukuzanira imyenda. Ugize ngo iki? None imyenda ntabwo bayijyanaga? Oh, imyenda bazizanaga nyuma, tuzakurisha, babyitaga kurisha. Wicare tuguhereze, uryame tubaguhaye, tuguhaye ibintu byose, uzabikora tuguhaye. Ye. Ye. Rero reka mbike tuno dutebe. Ibyo dutebe tubika, nta kibazo. Oya, ibyo dutebe byo ntaho wabireka. Bakadusanga hano hanze. Twigendere.